Mbifurije icyumweru gihire ntore zanjye kandi ntore za data, basakajeho urukundo rwanjye kuko naje kubavomerera kandi kubavuburira amasoko y'imigisha kugira ngo asenderere kuri buri wese witeguye kwakira ibyiza byanjye na data twazigamiye abacu kandi twateganyirije abacu. Nimukomere rero kuko naje kubakomeza kandi naje kubambika imbaraga kugira ngo mube intwari zihamye kandi mube intore zihamye ku rugamba, kuko ndi mu buzima bwanyu mbashyigikira kandi mbubakira amateka kugira ngo mwishime munezererwe kandi mugendere mu nzira yo gushaka kwanjye n'ukwa data. Basakajeho urukundo rwanjye ngira ngo rubabemo kandi mube mu rukundo rwanjye nk'uko nanjye ndi mu rukundo rwa data, muhorane ineza n'ishyaka ry'ibyiza by'ingoma y'ijuru. Narabakunze kandi ndabakungahaza, nkomeje rero kubasesekazaho urukundo rwanjye kugira ngo mumenye kandi mumenyekanishe hirya no hino ku isi, kugira ngo abataramenye ibyiza byanjye kandi abatabisobanukiwe mube abahamya babyamamaza, kuko aricyo nabatoreye kandi nabazigamiye. Ntore zanjye dutaramanye kuri uyu munsi, nimwakire ibyiza mbagenera kandi mbaha, kuko naje gutaramana namwe, baha urukundo rwanjye n'ibyishimo byanjye kugira ngo bibabemo. Bakomereje intambwe rero kugira ngo tugendane intambwe ku yindi, kandi nkomeje kubabashisha ibyo mutabasha, mbashoboza ibyo mudashobora, kuko intege nke zanyu nzizi kandi niteguye kubashyigikira no kubakomereza intambwe kugira ngo mbambutse aho mudashobora kwiyambutsa. Erega ndahari mu buzima bwanyu, ntimugenda mwenyine, turagendana, cyane cyane abo nyoboye kandi ndangaje imbere ndi Kristo umwami w'abami. Ndaganje mu buzima bw'ikiremwa muntu wese unkingurira umutima, ntanangira ahubwo akankingurira tukagendana, kuko abiteguye kwakira ibyiza byanjye na data babisonzeye kandi babifitiye inyota, twiteguye kubibasendereza kandi twiteguye kubahaza. Nimuhorane igishyika cy'iby'ijuru kandi muhorane inyota udakama kandi udahagarara igihe cyose, kuko twiteguye kubavomera ibyiza byacu mu buryo bw'agatangaza. Turi iruhande rwanyu kandi turi mu buzima bwanyu iteka ryose, kugira ngo tubuhire kandi tubavomerere, kugira ngo muticwa n'isari kandi muticwa n'inyota, kugira ngo iteka ryose tubahaze icyo mukwiye kandi mugomba. Erega ibyo mukeneye tubimenya mbere tukabibaha, kandi iyo umwanzi abateze turategura tukagendana mu njyana ikomeye kugira ngo mudatsindwa ku rugamba. Kuri uyu munsi rero naje kubashyigikira ntore ntumwa zanjye mutataniye hirya no hino ku isi, kuko mbazi kandi naje kubimenyekanisha kugira ngo mbasesekazeho urukundo rwanjye. Naje gukingurira imiryango buri wese witeguye kugendera mu nzira yo gushaka kwanjye, kuko mbashyigikiye kandi mbarindishije ikiganza cyanjye gitagatifu, kuko nkiramburiye buri wese kugira ngo abeho kandi agire ubuzima. Nimunezererwe rero kandi mugubwe neza mu rukundo rwanjye n'urwa data, kuko mbakinguriye umutima wanjye mutagatifu kugira ngo mwakire ibyiza byawo kandi mbavomerere ibyiza byanjye kugira ngo bibabemo, kuko nifuza ko urukundo rwanjye rwasabagira mu banyemera bose, bityo mukanyigana ingendo n'ibikorwa, kandi buri wese uvuga ko ari uwanjye bikagaragarira mu bikorwa bye bya buri munsi. Nimukomere rero kandi nimukomeze mugendere mu nzira yo gushaka kwanjye murangwa n'ineza, urukundo n'imbabazi, kugira ngo mubabarire abanzi banyu kandi mubabarire ababagirira nabi mubikuye ku mutima. Ni njyewe na data tuje gutanga ingororano mu buryo bukomeye kubemeye kwiyumanganya kandi kubihanganiye byose babigirira urukundo bankunda. Ingorane za buri munsi, imiruho ya buri munsi munyuramo ndayibona, niteguye kubamururaho imitwaro Sekibi yabikoreje kandi akomeje kubikoreza, kuko igihe cyo gutabarwa kiri bugufi kandi cyegereje. Njyewe na data twiteguye kubagirira neza kandi kubagororera. Ndavuga abo bose banyumva kandi bahetse umusaraba wanjye kandi bemera guca mu nzira ifunganye kugira ngo bubahe kandi bubahirize itegeko ryanjye na data. Nimukomere rero mube intwari ku rugamba, ntimunanirirwe ku itsinda rya nyuma, uko dutebutse bwangu kubatabara kandi dutebutse bwangu kugira ngo tugaragaze imbaraga zacu, kuko abatwiringiye igihe kije kugira ngo tubatabare, kuko isi yabasekeye kandi yabanyeze igihe kirekire, ariko kandi imbuto y'umugisha twabibye muri mwe mwakomeje gusigasira no kurinda no gucungira umutekano, tukaba tuje kugaragaza ko icyo mwagokeye kandi mwatwaye igihe kirekire mwitwararitse kitabaye imfabusa, cyeze imbuto kandi cyagize akamaro kuri roho nyamwinshi. Mbahaye urukundo rwanjye kandi mbasesekajeho amahoro yanjye, kandi amahoro mbaha amahoro atambutsa isi yabaha, kandi nkabaha amahoro isi idashobora kubaha. Bahaye rero ibyiza byanjye kuri uyu munsi, kuko njyewe na data twururutse gutabara kandi gusesekaza imigisha y'intabarika ku bacu, kugira ngo tubategure kandi tubateguze, kuko ari igihe cyo kubatazanurira amayira, kuko urugamba rukomeye kandi ruremye, kandi twiteguye gutabara kandi twiteguye kugaragaza imbaraga n'ububasha bwacu. Abatorewe umurimo wacu nimube maso kandi mukomere, kuko tuje kandi tuje kugaragaza abo turi bo mu batwemera, kandi tuje kugaragaza abo turi bo mu isi hose muri rusange, kuko benshi bakomeje kudushidikanyaho kandi kutwiyoberanyaho, ndetse bakomeza gupfobya ibyacu babihagarara hejuru babitesha agaciro, bibwira ko ijambo ryabo riri hejuru y'iryacu. Nyamara ijambo ryanjye na data riri hejuru ya byose, nta gishobora kurisimbura ndetse nta n'igishobora kurisumba, kuko twiteguye kubigaragaza mu bikorwa byacu, uko mwene muntu atabasha kumva ahubwo twamubwira kumvirana. Igihe cyose rero tumuhuriyeho kugira ngo asobanukirwe n'injyana y'aho tumwerekeza, wakihangira inzira zifutamye akaba arizo agenderaho nyine, ibyacu akabivuguruza ibikorwa bye bibi. Igihe kiraje rero kugira ngo imbaraga zacu zigaragaze kandi ububasha bwacu bugaragare, kuko ntawe uzavuguruza ibikorwa byacu kandi n'abihandagaje gukora batyo. Igihe kiraje kugira ngo buri kimwe cyose twasabye mu isi kandi twifuze ko gikorwa mu isi kigende uko twabyifuje kuva kera na kare, kuko tuje gukosoza ibikorwa buri kimwe cyose mwene muntu yahengetse akagoreka, nyamara twebwe twifuza ko kigororoka. Tuje guhagarara mu byacu kandi tuje kubishyigikira, kuko isi yose ari iyacu, kandi ububasha bwanjye na data bukaba buyisendereye kugira ngo tubuganizemo imbaraga zacu mu biremwa biyiriho byose, bityo dukubure kandi dusenye duhirike icyitwa ikibi icyo ari cyo cyose, maze dusigasire ikiri icyiza. Tuje kwimakaza amahoro n'urukundo mu isi mu buryo budasanzwe, uko icyo mwene muntu yatesheje agaciro kandi yasuzuguye aricyo tuje gushyira imbere. Tuje guhosha intambara n'imidugararo mu biremwa byose kandi mu mutima wa kiremwa muntu, kuko intambara iri mu mitima ya benshi ari nyinshi cyane. Ibyo rero bikaba biteye ishozi imbere yanjye n'imbere ya data, uko mwene muntu nacunguje amaraso yanjye matagatifu, data akamuhangana urukundo rukomeye agira ngo aberwe no kubaho mu gusingiza data. Mwene muntu akigira ikigomeke kandi akirarika mu mbaraga zose z'umwanzi, aho bigeze mwene muntu akaba yarabaye imbata ya Sekibi. Bake beza rero nibo nje gutangira aho njyewe na data, kugira ngo tubagaragarize mu ikuzo ryacu kandi imbaraga zacu, kuko twiteguye gutabara kandi tukaba twururutse kugaragaza ibikorwa byacu. Abo ntegura kandi nteguza murumva, murabe maso kandi murinde, mucunge izamu ryanyu kandi mubagarire isezerano. Hari benshi nagiriye amasezerano mu isi, mwicaye kandi murindiriye mutegereje, nkaba mbakangura kandi mbahwitura ngo mwicaranye iki ese mufite iki nzaza ngaheraho, ko nduzi bamwe barambaraye kandi barambitse bakarambirwa, kandi bakaba bahagaze ntacyo bahagarariyeho, muzi yuko isezerano rizuzura gusa. Ni igihe cyo kubagarira amasezerano yanyu, biremwa mwese muri ku isi, intore zanjye za data. Si igihe cyo kugamburura kandi si igihe cyo gucika intege, kuko igihe cyageze kandi cyegereje kugira ngo tuvangure ibivanze kandi ducangure ibicanze muri mwene muntu, bityo abagenewe umugabane kandi abagenewe umurage na data babashe kubishyikirizwa. Nimukomere rero kandi mwitegure, kuko mbashaka isuku ifatika kandi isuku ikomeye, kugira ngo mubashe gutambuka na data kandi mubashe kugerana na data muri Yerusalemu nshya mukeye kandi mubikwiriye mutunganye. Ntabwo rero tuzambika kandi tuzururukirizaho imbaraga bacu buzuye umwanda, cyangwa se tubagabira ibyiza byacu buzuye umwanda. Ni igihe cyo kwikebura, kuko turi kubafasha biremwa mwese muri ku isi. Mu mpuhwe zanjye na data turi kugenda dukarabya kandi twuhagira, turi gusakaza imbaraga zacu kugira ngo urumuri rwacu rukomeze gukemura iby'umwanzi yavangitiranyije kandi yavangavanze. Turi gutwika rero dukongora ikibi cyose mu isi, kuko ari igihe cyo gusukura kandi kuyungurura, bityo tukagurumanisha ikibatsi cy'urukundo mu mitima yanyu, kugira ngo abemera kwakira bahabwe ubuzima kandi bagabirwe ubuzima mu buryo bushya. Erega abarambije bazaronka byinshi, ariko abatashye barambiwe bagataha, abo bose barambiwe bakigendera bakigira mu byabo hirya no hino, abo barangariye mu isi kandi bari mu kavuyo ka byinshi kakaba kabatera kwigomeka ndetse no kujya kure yanjye. Ndababuriye ngira nimukanguke kandi mugaruke ku murimo, kuko ntawabahaye konji. Ndababuriye ngira nti mugaruke ku murimo kandi mugaruke ku isoko y'ibyiza byanjye, aho twahuriye mugenda neza kandi muhagaze mu kwemera guhamye kandi gushyitse. Ndabarindiriye kandi ndabategereje, kuko igihe Data yagennye kandi yabahaye cyo kwisuzuma no kwicuza no kwisubiraho ari ngiki, ariko kandi nkaba nduzi muri kurangara mugipfusha ubusa. Ese igeno ryanyu rizakira nde, kandi umugabane wanyu mwazigamiwe na Data uzakira nde? Ko murangaye kandi murambiwe, murambitse igihe nyamara cyari cyegereje kugira ngo ibyo mwagokeye igihe kirekire mubashe kubyakira. Ndababazwa n'abakoze neza bakaba bari kugenda basozereza ku kibi, nyamara uwatangiye icyiza agasozereza ku kibi burya ntagomba nkibutse icya mbere. Ahubwo nkunda umugaragu w'indahemuka ukomera ku isezerano kandi akagenda ku isezerano uko twasezeranye, bityo naza kumuhemba kandi naza kureba igikwiriye ibiganza bye ngasanga atarateshuka ku muhamagaro cyangwa se ku butorwe bwe ku masezerano akiyahagazemo uko twabisezeranye. Ariko nkagaya abagaragu b'ingayi bamara kubona bamaze gushyikira kandi bahawe ibyanjye na Data, bagera hirya bakigira ibyigomeke kandi bakavuyanga, bagasenya kandi bakaribata ibikorwa bakagombye gushyigikira, bagafata iya mbere mu gufata iya mbere babisenya kandi babivuyanga, kandi narabahaye imbaraga n'ububasha bwo kugira ngo bashyigikire ibikorwa byanjye. Mbega urukozasoni mubona atoye kandi mubona ahamagaye, abo bose bakomeje kugendera mu gushaka kwabo, bashakashaka imari kandi bashakashaka inyungu zabo bwite, baharanira amakuzo n'icyubahiro. Ngiki cyo mwene muntu agiye kuzira kandi agiye guhura n'akaga gakomeye imbere ya Data, udaha Data ikuzo n'icyubahiro akwiye, ahubwo agakurura yishyira, yumva ko ari we ugomba kubaha kandi yumva ko ari we ugomba kubahirizwa. Uwo nguwo aribeshya, kuko icyo twabahaye kandi twagabiye abacu mu isi ni icyacu si icyanyu, kuko buri wese wacuruze neza talenta agirira izina ryanjye n'irya Data twiteguye kumuhemba kandi kumugororera. Ntabwo nkunda rero kugendana n'abapfayongo, ahubwo nkunda kugendana n'abanyamutima bazirikana urukundo rwanjye kandi bakazirikana isezerano icyo ari cyo, kugira ngo icyo mbahaye kandi mbagabiye babashe kukibyaza inyungu n'umusaruro, bigomwa kandi bitanga, bazirikana uwabagabiye kandi uwabahaye. Nkunda ubutabera kandi ngakunda amahoro, ngakunda abayamamaza kandi abayabamo bakayatanga. Ngaho rero nimukomere mu b'intwari, mwebwe mwese mwirekuye kandi mwemeye kugendera mu nzira yo gushaka kwanjye, muhara byose kandi mwiyibagiza byose, bityo mugahara ishema n'icyubahiro kandi mugaharanira gukungahaza benshi kugira ngo babone ibyiza by'ingoma yanjye. Uko njyewe na Data turambuye ibiganza kugira ngo dutange kandi duhereze abari mu isi, tubigiriye urukundo rwacu, kuko hari benshi mu isi bari gukomanga kandi bari gutakamba, baciye bugufi kandi baboroga kugira ngo isi igirirwe impuhwe. Impuhwe rero tukaba twarazitanze, ariko nkabona abazakira ari bake bagenda bigura intege. Turiyiziye rero kugira ngo duhembe kandi duhane abo bose twagabiye ntibakire, kandi abo dukomeje kwitaho twitabira kubatabara kandi kubagaragariza urukundo tubafitiye ntibagire icyo bitaho, kandi bagakomeza kwizimba mu kibi kandi bagakomeza kwiziringa mu cyaha. Mwene muntu azahereza hehe kugira ngo arindirirwe kandi ategerezwe bene aka kageni njyewe na Data, kuko iteka ryose tubaburira tubabwira ko tuje kandi tuje gukora, mwabona agahenge ko kwihana, bityo mwene muntu agasubira inyuma kandi akihagarara kumva yuko twatinze cyangwa twabeshye. Oya, ntabwo tujya tubeshya, kabone niyo hahinduka babiri cyangwa batatu, ntibizatuma tudakora icyo tugomba gukora, kuko umwanya n'igihe twatanze kandi imbaraga twakomeje kohereza no kugaba mu bacu atari imbaraga zigibwaho impaka kandi atari imbaraga zigomba gupfa ubusa, uko twiteguye kubyaza umusaruro w'ibikorwa byacu kandi icyo twatanze tuje kugihagararaho tukagikomeresha ibimenyetso n'ibitangaza. Abo twatumye rero bakaba intumwa nziza zitumika zigihagaze mu masezerano, nta kudandabirana kandi nta kureba hirya no hino. Abo bose baharanira ikuzo ryanjye n'irya Data, muntera ibyishimo kandi mukanshimisha. Nimukomere mu b'intwari ku rugamba, ndabarinze kandi ndabashyigikiye mu rukundo rwanjye rukomeye, kandi niteguye kubagirira neza, kubazamura ku gasongero kugira ngo tugaragaze intsinzi mu buryo bukomeye, kandi tugaragaze ko nabatoye kandi nabatumye, bityo ubw'isi banyereraho kandi bapfobye basuzugura. Nkaba niteguye kubambika imbaraga kandi kubasendereza imbaraga n'ububasha bwanjye, kugira ngo aho mutambutse kandi ibyo mukoze byose mukoze mu izina ryanjye bigaragare kandi bigaragaze ko muri intumwa zanjye kandi mwatumwe mwatowe. Ibikorwa byanjye bikomeze kwigaragaza muri mwebwe, njyewe na Data, kuko turi mu ruhande rwanyu. Erega nta jambo tuvuga ngo rihere, kandi ntacyo dutangaza cy'imfabusa, kuko kabone niyo yakumva bamwe cyabasha kugera kuri umwe cyangwa babiri batatu. Igikorwa cyacu ntabwo ari imfabusa, kuko buri gihe iteka ryose igihe twiteguye kandi duteguje mwene muntu tuba dufite impamvu. Twiteguye rero kugirira buri wese neza, abazi ubwenge bateze ibiganza kandi bari kwakira, kuko igihe nk'iki turi gukora byinshi, kandi iyo tuvugana namwe tuba dufite n'imbaraga tubagabira kandi tubaha kugira ngo mubashe guhinduka kandi mubashe kugera aho twifuza kandi dushaka. Nimukomere rero kandi mukomere ku rugamba, kuko niteguye kubagirira neza mu buryo budasanzwe, kandi ububasha bwanjye bukaba bukomeje kururukira kuramira abanyantege nke, abigunze n'abababaye kubera ibihe bibi kandi iminsi mibi. Ndabahumurije kandi ndabakomeje ngira nti nimukomere kandi mugubwe neza, kuko mpari kandi mbashyigikiye ku rugamba mutari mwenyine. Erega nururukiye isi yose, kandi njyewe na Data twamanukiye isi kugira ngo tujujubye imbaraga zose z'umwanzi. Niyo mpamvu se ikiba ari kubura amahwemo, kandi agakora hepfo no haruguru, agateza akaduruvayo hirya no hino, kugira ngo yihimure abacu kandi agire abashwa aratura n'abagusha. Ndahari rero kubanyemera ngo mbatabare kandi mbasigasire. Erega igihe mwabuze uko mugenza, njyewe ntabwo njya mbura uko ngenza. Abanyemera nzabakorera ibikomeye kandi nzabakura mu mazi abira. Igihe umwanzi azatera kandi azabagota, njyewe nzaba bugufi yanyu ntabare, mugaragarize yuko adafite ububasha ku buzima bwanyu, kuko twiteguye kumutsemba n'utwe twose kugira ngo tumugaragarize ko nta bubasha afite ku biremwa Data yaremye kandi nacunguje amaraso yanjye, kuko tuje kubohora kandi tuje gutabara kiremwa muntu uri ku isi wese kugira ngo agire ubuzima busendereye. Bityo uwanze kwakira ibyiza byacu agakomeza kwizimba mu kibi cy'umwanzi kandi agakomeza kugendera mu bubata bw'umwanzi, uwo ngo ntazagaragara mu bacu kandi ntazagaragara mu ruhande rwacu. Tuzamuzimiza rimwe kandi tumukure mu mayira, kuko iyi si tuje kuyisukura kandi tuje kuyuzuza imbaraga n'ububasha bwacu, kugira ngo ikidakwiye kugaragara mu isi kandi ikidakwiye kuba mu isi twifuza mu bihe biri imbere, icyo cyose kibagirane kandi gikurweho nk'aho kitigeze kibaho. Murabe maso rero kandi mwitegure, kuko umugambi wanjye na Data udahinduka, kandi ibikorwa byanjye twiteguye gukora njyewe na Data twiteguye kugaragariza mu biremwa byose biri mu isi, akaba ari ibikorwa by'ireme kandi by'agaciro gakomeye, mwene muntu adashobora kwivangamo, mwene muntu adashobora kuvangira, kuko ubu tubatumaho intumwa kugira ngo tugaragaze ko tubakunda, tubaburire mbere yuko twururuka mu bikorwa. Se iteguye bangahe ko nduzi benshi bakomeje kuziba amatwi abamenye, kandi ndabona amenyesheje ibyiza byanjye bakaba bakomeje kunangira imitima, nkaba nduzi abanyumva banteze amatwi ari mbarwa. Muzahereza he kwinangira abantu b'iki gihe, kandi bantu mubwirwa ntimwumve, kandi bantu muburirwa ntimwumve, mwakwerekwa ntimubone, kandi mwakwerekwa kugira ngo muhinduke kandi muhindukire, mukanga mugasinzira kandi mugahumiriza. Ni igihe cyo gufunguka amatwi yanyu kugira ngo muhindukire mukore kandi mwumve, kuko wanze kumva muri iyi minsi kandi muri ibi bihe azumvishwa n'ibikorwa byacu, kandi ibikorwa byacu ntibitunguka, ntawe uzabihunga, ntawe uzatakamba ngo impuhwe, kuko impuhwe twazitanze kandi twazibagabiye, ariko mukaba muzirimo mutabizi, ariko kandi kuzakira mukaba mwipfumbase mudashaka kwakira. Icyo nagombaga gukorera isi njyewe na Data twaragikoze kandi turi kugikora. Harahirwa rero ababizi kandi ababyumva bakabizirikana, abakomeje kugaragaza agasuzuguro kandi gukandagira ijambo ryacu nkana, abo bariyimbiriye, kuko tuje kandi twururutse kugira ngo duhangane nabo, maze turebe buri kiremwa cyose kiri ku isi kizamura ku byacu cyangwa se kisimbukuruza ku mabwiriza n'amategeko yacu, cyangwa se kisimbukuruza ku butumwa bwacu, kugira ngo turebe icyo mwene muntu azahindura ku byo twavuze cyangwa tugambiriye gukora. Nta n'umwe mu bari ku isi, kabone n'ubwo yaba ahagaze ate cyangwa akomeye ate, utumva ibyanjye na Data uzumva yuko ashobora kugira icyo ahindura cyangwa avuguruza, uko tuje kururutsa aho bose bikuza kandi tuje kumanura hasi abo bose bari hejuru, aho bumva ko bashyikiriye imaragahinda yabo bose bumva ko bari mu bukristo buhamye, wumva yuko bakomeye nta gishobora kubakangaranya. Ese ninde unsumbye ijambo n'amategeko? Ninde se wansumbye ububasha n'ubushobozi? Ko mwene muntu umukungugu utumuka adashobora kugira icyo ahindura ku cyo data yagennye kandi yateguye. Turaje rero kugira ngo tubagaragarize ububwa bwanyu kandi tugaragarize mwene muntu uwo ari we, kugira ngo tugaragaze natwe abo turi bo, kuko twabahanze kandi twabaremye. Ibumba data yibumbiye ryamubuza se gukora icyo agomba gukora, cyangwa se ryamuvugiramo mu mugambi w'icyo agomba gukora ngo ntagikore? Data ari hejuru ya buri kimwe cyose kiri mu isi, kuko yabihanze kandi buri kimwe cyose yakiremye afite impamvu. Aje gukosora rero kandi aje gushyira byose mu mwanya wabyo, kugira ngo ibitabereye isi ye kandi bidatunganye mu isi ye byose abikure mu mayira. Nimwitegure rero kuko tuje kwishyuza buri kimwe cyose twakoze mukagipfusha ubusa, kandi imyitwarire yanyu yabaranze yo kutwigomekaho kandi yo kugendera kure yo gushaka kwacu, kuko tuje kuyikosoza ibikorwa kugira ngo abemera kugendera mu nzira yo gushaka kwacu aribo batsinda, kandi tubagaragarize mu mutsindo wacu mu buryo bukomeye kandi butavogerwa. Ndahari wese ndi Kristo Nyagasani kugira ngo mbumbatire abanjye, kuko mbakiriye umutima wanjye mutagatifu, ngira ntimuvome kandi muvomererwe, kuko mbafitiye urukundo kandi nkaba ndubasendereje kuri uyu munsi muhiriye kandi kuri uyu munsi mutagatifu, ngira nti amahoro yanjye ababemo kandi urukundo rwanjye rubabemo, kuko niteguye kubagirira neza kandi kubatabara kugira ngo mbakure mu nzara z'umwanzi. Ntimugatinye abica umubiri kandi ntimugatinye ibibagerageza n'ibibarwanya, kuko mu bigeragezo munyuramo kandi mucamo ariho duhurira, kandi nkabaramiza impuhwe n'urukundo rwanjye. Ntawe ushobora guhindura na kimwe ku mugambi wanjye, nta n'ushobora kwivanga mu bo natoye kandi nahamagaye ngo agire icyo ahindura ku buzima bwabo. Nimube intwari ku rugamba, mwebwe mwese nimenyesheje kandi natoye, mwebwe mutataniye hirya no hino kandi mugaragara mu madini n'amatorero hirya no hino ku isi, kuko abo twavuganye kandi nagaragarije mu ijambo ryanjye ritazapfa ubusa. Harahirwa rero abantega amatwi tukagendana, kandi abo ngaragarije urukundo rwanjye mukaruzirikana kandi mukaba maso, mukamenya icyo nshaka kandi mukamenya icyo nkunda akaba ari icyo mukunda, maze icyo nanga mukakirinda kandi mukakigendera kure. Ntimwisukure rero kandi mukenyere mube maso, kuko naje kubururukirizamo imbaraga n'ububasha bwanjye, kandi naje kubasendereza imbaraga zibafasha gushikama mu butore kandi zibafasha gushikama mu butumwa mwahamagariwe kandi mwatorewe. Ndahari wese rero kugira ngo mbanyuze mu nzira ikomeye, ariko mwumve yuko ntabatereranye kandi mbashyigikiye, kandi nkomeze intambwe ya buri wese, mbarinde gutsikira no kudandabirana. Ndaje rero kuyungura isi yose muri rusange kugira ngo ntandukanye ikibi ni cyiza kandi ngaragaze imbaraga zanjye mu buryo budasanzwe, kuko ari igihe cyo gutandukanya intama n'ihene kandi gutandukanya ikibi ni cyiza kugira ngo buri wese abashe gusobanukirwa icyo namushatseho kandi mwifuzaho kugera kuri uyu munsi. Narabateguye kandi ndabambika, nkomeje rero kubambika ntore ntumwa zanjye. Nimukomere kandi mukomeze kwakira ibyiza byanjye by'agatangaza. Mbahaye umugisha wanjye kuri uyu munsi, ubasesekareho kandi ubakomeze, ubakomereze injyana ibafasha kugera ku butungane. Amahoro yanjye nabasenderere kandi urukundo rwanjye rubabemo, uko niteguye gukorana namwe imirimo n'ibitangaza kandi kubagaragarizamo ikuzo ryanjye, kuko njyewe na data tugomba gusoza iki gikorwa cy'urugamba tugamburuje imigambi yose y'umwanzi, maze ububasha bwanjye bugatsinda kandi imbaraga zanjye zigatsinda, urukundo rwanjye rukaganza mu banjye, maze isi yose kuzura umunezero, amahoro asendereye, kuko ariyo twifuriza ibiremwa byose mu isi. Tukaba rero tuje gutoza abacu injyana y'ubutungane kandi imibereho mishya mu buryo bwo guhanga kandi mu buryo bwo guhindurira mwene muntu ubuzima, tukamugira muntu mushya ubereyeho kubaha no kubahiriza ijambo ryanjye n'irya data. Erega abakomeje kwidegembya mubareke kandi mubihorere, kandi abakomeje kwica amatwi ntimugendere ku mafuti yabo cyangwa ku bubi bwabo. Abamenye kandi mwamenye ibyiza byanjye, nimumenye kuzirikana icyo mbifuzaho, kugira ngo ninza kubareba kandi ninza mbasanga nzasange mukeye kandi mutunganye, maze nkorane namwe imirimo ikomeye kandi nkorane namwe ibikorwa bihambaye bigomba kubyarira inyungu n'urwunguko isi yose, kugira ngo mube koko Amashami meza mvomerera kandi abasha kwera imbuto nziza. Ndabakunda kandi ndabazirikana, mbifurije umunsi mwiza, nimugire kugubwa neza mu rukundo rwanjye, ndabakomeje kandi ndabashyigikiye. Nimukomere rero mube intwari ku rugamba, kuko turi kumwe mu bikorwa bya buri munsi kandi mu bikorwa byanjye iteka ryose n'ibya data bigahora byigaragaza mu buzima bwanyu, kuko iteka ryose niteguye kubatera inkunga mu buryo bwo kubashyigikira kugira ngo mumenye kandi murusheho kumenyekanisha ibyiza byanjye. Ntore ntumwa zanjye, nimugire ubutwari n'ishyaka, kuko mbasendereje urukundo rwanjye kandi mbasendereje ibyiza by'agatangaza kugira ngo mugire kugubwa neza. Ndabakunda cyane kandi mbasendereje umugisha wanjye na data. Imbaraga z'ubutatu butagatifu zikomeze zibabemo kandi zibubake, zibareme bundi bushya, kuko twaje kububakamo imbaraga n'amateka akomeye kugira ngo mwakire umukiro n'agakiza kanjye. Bifurije umunsi mwiza, ndabakomeje kandi ndabarinze mu rukundo rwanjye na data. Nimubeho kandi mukomere muganze, kuko niteguye guhindura byose mu isi kandi guhindura byose bundi bushya binyujijwe mu rukundo rwanjye n'urwa data. Amahoro, amahoro, ndabakunda cyane, bifurije umunsi mwiza ntore dukunda kandi ntore zanjye na data. Amahoro, amahoro, ndi Yezu Kristu w'i Nazareti. Amahoro, amahoro.